None se iyo umuntu ahagarara ku ruhimbi yarakijwe yarabyaho bwa kabiri. Akavuga ati muzana amaturo ya kimwe mu 10 ni byiza kiratangwa kandi kiremeni Yesu wagitegese sibyo. Ariko bakavuga ngo muzayasanga mu ijuru. Uvuga ukuri avuga ko abaragira isho batungwa naryo. Rwumvikana kuko twababibye n'iby'umwuka ni iby'ingenzi ngo tubasarure n'iby'umubiri. Ariko wabigishije mbere yarazi uko ari kugoreka. Oh yes. Abantu bakura abantu bavutse. Ibyo bakire bagira ngo ni Imana yabivuze. Kuko amadini yashinzwe badahari. Ariko warishinze hari icyo yatekereje cyayobeje abantu. None si umuntu avuga ngo abantu bakora ku isabato ntibazaja mu ijuru. Kandi azi yuko 1846 ari idini rihuka isabato ryatangiye. Kandi azi yuko Yesu Kristo n'intumwa bari abakirisito. Azi yuko itorero ry'isi muntu ryari abakirisito. Azi ko itorero ry'i Philadelphia 100% abakirisito. Azi yuko reforme protestanti bari abakirisito. Ariko agahangara akavuga ngo abazaja mu ijuru ni abaruhutse isabato imaze imyaka itarenze. Gusenga everyday, gusenga buri munsi, nusenga uzanesha, nunanirwa usenga uzaneshwa, senga. Nanone twongeye kubasuhuza nshuti za gusenga everyday n'ubundi nk'ibisanzwe. Ndumva ubushize pateri yaratwigishije ku ikamba rya gatandatu ry'ibyishimo nakeka niba nibuka neza. Nanone turagira ngo mbere yo kugira ngo yongere atubwire ikamba rya karindwi agiye gukomeza twigisha, abanze dusengere kuko n'ubundi turi gusenga everyday dukomeze n'ikindi cyigisho. Karibu Pastor. Mana turagushimiye, turaguhimbaje, turacyakomeza n'ubutumwa bwiza. Tugiye gusangiza bene data ukwikamba ry'izahabu rizatumye tugeze mu bwami bw'ijuru. Ndagushimiye kuri atuyobora mwami, buri wese akumva afite amatsiko ukuzambikwa iryo kamba, kuko amakamba azambikwa abanesheje gusa. Ndagushimiye mwami kubyemeye kandi kurafasha bene da kugira ngo bagire umurava wo kuzarikoraho. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amina. Turaganira ku kamba rya karindwi ariryo kamba ry'izahabu. Kuko twavuze mu gihe cyasize, twavuze ko amakamba ararindwi tuzahabwa tugeze mu ijuru, turi gutunganya kugira ngo twinjire noneho mu isi nshya ari iheruka. Nuvuga ngo uwanesheje gusa akazagera mu ijuru niwe uzahabwa ikamba. Hari abazahabwa amakamba y'ubwiza, hari abazahabwa amakamba atangirika, azabahabwa amakamba y'ubugingo, azahabwa amakamba yo gukiranuka, abazahabwa amakamba y'ibyishimo. Ayo makamba yose ay'icyubahiro, ibyishimo, ubugingo tuzayahabwa, ariko rikazahabwa uwanesheje gusa. Hari uzaba uwa mbere wo mu ikamba ry'ubugingo, undi akaba uwa mbere mu ikamba ryo kunesha kamere ariryo kamba ritangirika. Bizaterwa n'uko wakoze, kuko buri wese azagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, kugira ngo buri wese ahabwe ibihwanye n'ibyo yakoze akiri mu mubiri. Hari ijambo ry'Imana riravuga ngo byaba byiza cyangwa byaba bibi, ariko sinakwifuriza kubona bibi. Bariya ni abapose menarise bavuga ngo byaba byiza cyangwa byaba bisobanura ngo bazazukira rimwe, ariko noneho ntacu icyangombwa ni ukwitegura, ukazuka uzahabwa ibyiza kandi ukazahebegura ibyiza wakoze. Ahangaha rero ikamba rya mbere ni ikamba ritangirika, irya kabiri ni ikamba ry'ubugingo, irya gatatu ni ikamba ryo gukiranuka, irya kane ni ikamba ry'icyubahiro, irya gatanu ni ikamba ry'ubwiza, irya gatandatu ni ikamba ry'ibyishimo, irya karindwi ni ikamba ry'izahabu. Yohana avuga kuri aya magambo rero yabanjiye guterwa kujanwa, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga hariya mu byahishwe igice cya mbere umurongo waho wa 9, bavuga ngo njyewe Yohana musangiye amakuba no kwizera, nari mu kirwa cy'i Patima bapfura ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Ku munsi w'umwami nari ndi mu mwuka, maze inyuma yanjye numva ijwi rivuga ngiry'impanda rimbwira riti, icyo ubonye andika, wandikira amatorero arindwi yo muri Aziya, ariryo toro rya Efeso, ariryo torero ry'i Simuruna, ariryo torero ry'i Perugamo, ariryo torero ry'i Tuwatira, torero ry'i Sarudi, torero ry'i Philadelphia, torero ry'i Laodikiya. Abo ni ubwo butumwa bwiza. Noneho rero amaze kubona ubwo butumwa bwiza, yerekwa ibyahishuwe mu nkingi eshanu.
Ingingi ya mbere yereka itorero, ingingi ya kabiri yereka ubutegetsi bukomeye, ingingi ya gatatu yereka intambara, ingingi ya kane yerekwa maraya n'irimbuka ry'i Babuloni, ingingi ya gatanu yerekwa kugaruka kwa Yesu. Aha ngaha rero ari kutwereka uko yabonye ijuru. Hariya mu byahishuwe igice cya 14 umurongo waho wane. Igice cya 14 umurongo wa 14. Haravuga ngo mbona igicu cyera no kwica umuntu wicayeho usa n'umwana w'umuntu wambaye ikamba ry'izahabu ku mutwe kandi afite umuhoro utyaye mu ntoke ze igihe cyo gusarura. Yesu Kristo agarutse mu bwiza bwe aje kurobanura abakoze ibyiza mu bakoze ibibi. Angaha rero uwari wambaye ikamba ry'izahabu ni Yesu Kristo. Ariko usomye igice cya kane cy'ibyahishuwe ibice n'umurongo wa kane, haravuga ngo mbona intebe y'ubwami ageze mu ijuru, mbona n'uyicayeho. Iyo ntebe yari izigujwe n'intebe 24 kandi izo ntebe zari zicayeho abakuru 24. Abo bakuru rero bari bambaye imyenda yera ariko bakambara n'amakamba y'izahabu ku mitwe yabo. Bisobanura ngo iri kamba ry'izahabu ni inyongezo ku wahawe rimwe mu makamba yose atandatu twavuze. Abantu bose ntabwo azahabwa ikamba ry'ubugingo, ariko abantu bose banesheje bakagira ikamba rimwe muri ari atandatu bazahabwa ikamba ry'izahabu ryo gusozereza buri wese. Na nizo mpamba gezo yaravuze ngo mbona intebe y'ubwami mbona uyicayeho. Mbona intebe 24 ziziguje ya ntebe, ariko abari bazicaye bari bambaye amakamba ku mitwe yabo, bambaye imyenda yera. Angaha rero yeretswe ijuru. Mu byahishuwe 21 hariya ku murongo wa 22 haravuga ngo ariko ngezeyo sinabona urusengero. Kuko ubwiza bw'Imana na Yesu Kristo arirwo rusengero rwaho. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo kandi noneho rero ni ururembo rutigeze rukenera kuvirwa n'umuco, kuko ubwiza bw'Imana nibwo buzamurikira aho hantu na Yesu Kristo akahabera itabaza. Ku murongo wa 18 haravuga rero ngo nitegereje irembo ryinjiye muri urwo rurembo nsanga risigirijwe izahabu. Kuko Salomo yajaga arasiga ururembo rwa Yerusalemu, akubaka inkike zose akubakisha izahabu, inkingi zose izahabu, inzira igiye mu murwa izahabu. Hariya Yohana yitegereje none uko bizamera aho ni mu ijuru yabonaga, abona inzira igiye mu rurembo rwera yose isigirirwa izahabu. Noneho rero ku murongo wa 21 ibice 21, umurongo wa 21 w'ibyahishuwe haravuga ngo urwo rurembo rwose rwari rwubakishijwe izahabu nziza. Izahabu rero ku bantu berekwa ubundi ishushanya ibintu 12. Icya mbere, izahabu ni ubutunzi. Icya kabiri, izahabu ni ubwibone. Icya gatatu, izahabu ni ukurama. Icya kane, izahabu ni ukutungana. Icya gatanu, izahabu ni ukunesha ibigeragezo. Icya gatandatu, izahabu ni ubwami. Icya karindwi, izahabu ni umutako. Icya munani, izahabu ni gihenze. Icya cyenda, izahabu ni ukubengerana. Icya cumi, izahabu ni ikamba. Icya 11, izahabu ni ikigirwamana. Icya 12, izahabu ni ihuru. Aha ngaho turi kuganira ku cya 10, ikamba. Ikamba ry'izahabu. Buze ko ari ikamba rizambikwa buri wese uzaba wanesheje, noneho akabona. Noneho rimwe mwari ya makamba atandatu, uwahawe ikamba ry'ubugingo azongerwa n'ikamba ry'izahabu. Uwahawe ikamba ritangirika azongerwa ikamba ry'izahabu. Uwahawe ikamba ry'ibyishimo azaba ikamba ry'izahabu. Uwahawe ikamba ry'icyubahiro azaba ikamba ry'izahabu. Uwahawe ikamba ryo gukiranuka azahabwa n'ikamba ry'izahabu. Noneho abatsinze banesheje bazahabwa amakamba. Muri aya makamba atandatu, ufite rimwe Imana izamwongerera ariya kamba ry'izahabu. Ni ibyo gusigiriza no kunegereza. Ikamba ry'izahabu rero ryo ni irya buri wese wanesheje. Na nizo mpamvu itorero ry'i Laodikiya habaye imbuzi ikomeye. Imbuzi ikomeye cyane. Haravuga ngo nguraho izahabu yatunganirijwe mu ruganda kugira ngo ubone uko umutunzi nyakuri
angani ubutunzi mu buryo bw'umwuka. Uravuga ngo uri umukire, uravuga ngo uratunze, uravuga ngo uratunganiwe, nyamara utazi ko uri umutindi kandi uruwo kubabarirwa. Aha ni abantu benshi bashakira ubutunzi mu bifatika. Ariko Abakorinto wa kabiri bice bine yari ku murongo wa 16 aravuga ngo ukubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi kwa kanya kanone kose kwiyongereranyiza hamwe kuturemera ubwiza bw'iteka budashira. Natwe ubwacu kuri 18 aravuga ngo ntabwo tureba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka, kuko ibitaboneka ari iby'iteka ryose ariko biboneka ni iby'igihe gito. Ibiboneka dufata ni iby'igihe gito ariko ibitaboneka ni iby'iteka ryose. Ni ukuvuga na nizo mpamvu abakiranutsi batatumbiraga ibiri imbere, batumbiraga iby'igihe kizaza mu iyerekwa. None akavuga ati ibiboneka Pawulo ati ni iby'igihe gito ariko ibitaboneka ni iby'iteka ryose. Turababazwa rero kubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi kwa none ni uko igihe gito, kubabazwa kwacu ni uko igihe gito, ariko uko igihe kizaza nibishwe nibyo tukwiriye gutumbira tugaharanira kurwanira ibitaboneka kuko bizaba iby'iteka ryose. Ikamba ry'izahabu rero izabu navuze ko ari ubutunzi bukomeye, biragaragara muri Daniyeli igice cya kabiri umurongo wa 32 aho Daniyeli yagiye mu iyerekwa akabona igishushanyo gifite umutwe w'izahabu, igituza ifeza, amaguru n'ibibero umuringa, ibirenge na ni, ari igice kimwe kibumba n'igice kimwe cy'ibyuma. Ni ukuvuga ngo ahangaha yari yabonye ubutunzi bwa Nebukadeneza ko bwari ubutunzi bukomeye cyane. Ndetse ijambo ry'Imana riravuga ngo Daniyeli amubona mu giti, yabonye ko igiti cyazamuye ubushorishori bwacu bukagera ku ijuru, ndetse harabona ko inyoni zo mu inyoni zose zo mu gasozi zarazaga zigatungwa n'imbuto z'icyo giti, ariko inyamaswa zose zo mu shamba zikaza zikugama mu gicucu cyaho. Yashaka kuvuga ubutunzi bw'i Babuloni igihe cya Nebukadeneza. Ahangaha rero izahabu ni ubutunzi, ariko hari iyo utitonze izahabu mwiyerekwa rihinduka ubwibone. Ijambo ry'Imana yavuga ngo izahabu yajyaga kwa Salomo gusaba umwaka, yari italanto 666 bigaragara ko yagize ubutunzi bwinshi. None azamura icubahiro cye agira ubwibone, noneho izahabu yajagiwe bayivunja mu matalanto 666. Izahabu iri kamba ni iry'abanesheje kandi rikazongererwa bariya babonye andi makamba, kuko utaraneshe ntazahabwa ikamba. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu ntahabwa ikamba hariya atarushanijwe nk'uko bitegetswe. Pawulo yabwiye Timoteyo ngo uje ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba ari umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubugingo azakinejeje uwamwandikiye umusirikare. Kandi rero umuhinzi ntabasha gusarura ku mbuto atarushanijwe nk'uko bikwiye. Ni ukuvuga ngo iri kamba rero ni ikamba ryo gusigiriza kugira ngo abantu bambike ubwiza. Kakuriya Yesu yabwiye Abasadukayo ngo mu ijuru ntabwo hazaba kurongora no gushingiranwa, ahubwo abantu bazabagira imibiri nk'iy'abamarayika bambaye ubwiza bw'Imana. None na Yohana akabikomozaho. Nese ikibazo pasite tutse twakomeza, ikamba ry'izahabu buri muntu wese uzagera mu ijuru sazahabwa iryo kamba, buri muntu wese uzagera mu ijuru kuko azaba afite ikamba ry'ubugingo buhoraho. Azaba afite ikamba rimwe muri ariya twavuze, azaba afite rimwe muri iyo. Ni ukuvuga ngo niba afite ikamba ry'ubugingo azahabwa n'ikamba ry'izahabu. Kandi umuntu wese uzagera mu ijuru azaba afite ikamba ry'ubugingo. Uwanesheje ntawahabwa ikamba atanesheje, kuko umuhinzi ntabwo ahabwa ikamba, umukozi ntabwo ahabwa ikamba atarushanijwe nk'uko bikwiriye. Hano mu Timoteyo ya kabiri igice cya kabiri umurongo waho ni uwa kabiri aravuga ngo Timoteyo ya kabiri igice cya kabiri umurongo waho wa gatatu aravuga ngo uje ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba ari umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo
abe akinejeje uwamwandikiye ubusirikare kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino ntahabwa ikamba keretse arushanijwe nk'uko bitegetswe angare ikamba wari kurushanwa nk'uko bitegetswe akarwana intambara nziza ni ikamba ryo gukiranuka ariko hariya twavuze ngo umuntu wese urushanwa yirinde muri byose abandi bagenzereza abatuye kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika ariko abera bahamagawe bagenzereje batyo kugira ngo bahabwe ikamba ritangirika haravango nuko ndakurikira ntabwo ari ngutaza honja nkubitana ibipfunsi ariko sinza kugusha mbabaza umubiri wanje mukoresha uburetwa kugira ngo hari ntazabwiriza benshi nazwe ku iherezo ry'ibihe nkazaboneka ko ndemewe iri kamba ni ikamba ritangirika byabera b'Imana bagomba guharanira wahabwa ikamba ritangirika rero azahabwa n'ikamba ry'izahabu wahabwa ikamba ry'ubugingo azahabwa n'ikamba ry'izahabu wahabwa ikamba ryo gukiranuka azahabwa n'ikamba ry'izahabu wahabwa ikamba ry'icyubahiro azahabwa n'ikamba ry'izahabu uzahabwa ikamba ry'ubwiza azahabwa n'ikamba ry'izahabu n'uzahabwa ikamba ry'ibyishimo nawe azahabwa ikamba ry'izahabu ni ryo gusigiriza amakamba twahawe icyo gihe abantu bazabageze mu ijuru aho tuzahurira nk'uko indirimbo ivuga ngo aheza hari hindi si nziza cyane twasezeraniwe n'Imana twitegereze twizeye kuko data yidufitiye harabango aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi turi kwambika amakamba kugira ngo twinjire mu isi nsha aho tuzabaho iteka ryose ubwo rero ikamba ry'izahabu ni ibyo abanesheje gusa narizo mpamvu Yohana yagezeze araribona amaze kuribona rero icyo gihe turi kwambikwa amakamba tutegura kwinjira mu isi njyaho tuzaho iteka ryose azaba ari gusoza rya jambo rivuga ngo mbona ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru nk'uko byanditswe mu byahishuye 21 avuga ngo mbona ijuru risha n'isi nsha kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere ryari ryashize n'inyanja yari itakiriho mbona ururembo rwera Yerusalemu nsha rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguye nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we numva ijwi rirega rivugira kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo ibi Imana yabo izanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize icyo gihe azaba ari ukwinjira mu bwami bw'iteka dusozeraza mu isi nsha nk'uko ijambo ry'Imana rivuga noneho rero abantu ugasanga benshi baraje impaka ngo twewe ni mu isi nsha abandi baterekana twewe ni mu ijuru twewe ni mu isi nsha abandi baterekana twewe ni mu ijuru bose bafite ukuri ariko bari kuje impaka mu bujiji ni ukuvuga ngo ijuru naho guhurira mu rugendo ni urugendo noneho rero isi nsha ni ishikizo ni ukuvuga ngo ni destine none ijuru risha tuzaryambariramo amakamba ariko atariho haheruka kugira ngo dusoze ya ndirimbo yo kuvuga ngo hari indi si nziza cyane twasezeraniwe n'Imana twitegereze twizeye kuko data yidufitiye noneho akabonyera ngo aheza aho tuzahurira noneho tugiye kwinjirayo nta kibazo rero ubundi ijuru ni iry'Uwiteka n'isi nsha ni Imana izayitugenera kuko ijuru rya none n'isi ya none bizakurwaho n'inyanja ntizongera kubaho ukundi noneho rero iyo si nsha n'iryo juru risha ntabwo bizaba iri mu muborogo nta kurira nta gutaka nta kuribwa nibwo abantu bazaba hanaguwa amarira yabo ku maso kuko batazongera guhura n'amakuba ubwo azaba ageze noneho mu byishimo by'iteka ikamba ry'izahabu rero ni iryo gusigiriza ngo tunoze tunogereze umuntu wahawe irindi kamba ntabwo rizahabwa buri wese kuko Yohana yabonye ukuntu urembo rwera Yerusalemu iri navuga ati nabonye inzira ijayo inzira nyabagendwa yari isigirije izahabu kuvuga ngo tuzakandirane n'izahabu ariko yabonaga mu buryo bw'umwuka
uko Salomo ari kuba ku rurembo rwa Yerusalemu yakoresheje izahabu gusa y'igihugu cyose yubaka inkike yubaka inkingi yubaka urusengero rwa Yerusalemu yubaka inzira igiyeyo yubaka amarembo yaho noneho narizo mpa mu ndirimbo ku rurembo rwera rwo mwijuru abango amarembo yaho yose ni zahabu nuvuga ngo yose ni zahabu amarembo yaho yose ari yaro ravuga ngo hahirwa abameseri ibishura byabo ni ibyahishuwe 22 umurongo wa 14 avuga ngo hahirwa abameseri ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cageti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo bazinjire muri rwa rurembo ni ukuvuga ngo hari amarembo ni inzira zinjiye ururembo ni umurwa ni mu buryo bw'umwuka kuko mu ijuru ntamaza azabayo ahubwo ni mu buryo bw'umwuka byavugwaga ahubwo uwiteka n'ubwiza bwe na Yesu Kristo niwe waza urusengero rwaho kuvuga ngo ni amazu nirangaje parabolike yo kuvuga ngo abantu nimvuga amazu barabyumva bati ko mu buryo bw'umwuka bitumvikana barabyumva bati none akuvuga ati mu rugo rwa data hari amazu menshi yaba atariho bababwiye ko ngiye kubategurira ahandi kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka bajani wanjye namwe aho nzaba aho ndi namwe muzabeyo mbubakiye amazu hariya ni ukugira ngo tubyumve kuko tuza amazu none se ikibazo iyo turebye hari nkunda kureba cyane ku dutabo aba Yehova bakunda kugira bavuga yuko nyine ibi bintu tubona ku isi isi kugira ngo ihindurwe hari ibi nk'izinzu zubakwa hari ikintu zizagira mu isi nshya oya mu isi nshya nta kintu kizahindukaho ahubwo kuko arazaba ari bake buri wese azafata nziza kuko bigisha akaba gaturika bazaba arimbutse n'abaprosobo bumva bo ni bake gufata ibyo azafata na senke azahitamo n'eshanu ariko nziza zibakwire noneho rero ahubwo ikizatazaboneka na rimwe mu isi nshya ni wa murongo wanditse muri Yesaya 11 umurongo waho wa gatandatu bavuga ngo icyo gihe amatungo ntazongera kuryana kuko nta busharire buzongera kuboneka mu isi ni ukuvuga ngo abantu bazahinga nk'uko biri barongore nk'uko biri mu isi nshya yaba Yehova kandi barye nk'uko biri bacuruza imirimo gahunda ikomeze y'ubuzima ariko noneho he kuba urupfu he kuba indwara he kuba inzara he kuba intambara niho gufata ino si turimo ugahita uyihindura yuko nta muntu uzongera gupfa nta bya bizongera kubaho ariko ikabiye ikabingi kuko bazongera guhinga bagenda kuri rya jambo rivuga ngo umukiranutsi w'Imana azishimira imirimo y'amaboko ye oya nanone se kandi byo wende umukiranutsi abyishimira kiri kuri inosi akiri kuri inosi bo rero bavuga ko izavaho ni urupfu ni indwara ni intambara ni inzara nese umurongo wo Yesu avuga yuko ko nta kurongora kuzabaho bo bakawirengagiza hari byinshi amadini areba ibibafasha ni byinshi basimbutse kuva ku itorero rya uretse igiriza apostolike ya Yesu itorero ry'intumwa ariko amadini yose afite ibyo asimbutse kandi azi arabyirengagiza rero yagirengagiza uko rero yabonye ko wenda inzira y'inyungu kuko abantu benshi bagiye mu itorero bumva ko kubaha Imana hari muri Timoteyo ya mbere reka wumve Timoteyo ya mbere igice cya gatandatu umurongo wa gatanu avuga ngo kuba birengagiza ibintu umurongo wa gatanu aravuga ngo n'impaka z'abantu bononeka ubwenge bakanye mu kuri bibwira yuko kubaha Imana ari inzira yo kubona indamu none inzira yo kubaha Imana benshi bayigiyemo ari inzira yo kubona indamu bituma bagoreka icyatuma batabona iyo ndamu icyatuma bataboneka iyo ndamu none se iyo umuntu ahagarara ku ruhimbi yarakijwe yarabyaho ubwa kabiri akavuga ati muzana amaturo ya kimwe mu icumi ni byiza kiratangwa kandi kireme ni Yesu wagitegese sibyo ariko bakavuga ngo muzayasanga mu ijuru uvuga ukuri avuga ko abaragira isho batungwa naryo rwumvikana kuko twababibye n'iby'umwuka ni iby'ingenzi ngo tubasarure n'iby'umubiri kandi ijambo ry'Imana rivuga ko banyumba kumi na basibo barabibona kandi batababwira ubutumwa bwiza barakabarinda ariko twe tubabwira ubutumwa bwiza bwa Kristo kugira ngo ubone ubugingo
natwe dukwiriye kurya kubyo mwakoreye ababo kuko natwe tutabonye umwanya wo gukora none aba ati none muza ni cacumi na maturo kuko abakozi b'Imana bakeneye ibibatunga aho ngaho akahafunga kugira ngo numwanga navuga ngo muzasanga mu ijuru yumve ko atayahaye umuntu Nese urumva atari ubuyobe pastor. Ntabwo ari ubuyobe. Nuko ugore kubwende ngo abantu bagire ku ntego ntabwo ari twa kugore kubwende si ubuyobe. Kuko umuntu ayo bamuca ataze. Ariko icyuzi n'ibyo nabyo namakosa. Niba umuntu yashoboraga gutanga kuko nubundi agomba gutanga azagaciro ko niba umuntu ariva mu rugo akajya mu rusengero akicara arabizi yuko izo ntebe zihari zigurwa amafaranga. Arabizi yuko kugira ngo abandi bantu babwirizwe hari amafaranga wenda cyagenda kuba pasiteri nabo bafite abana bafite imiryango ariko yarangiza akabigoreka akavuga ngo guriza imana ego aho hajemo gushaka amafaranga kurenza kubwiriza abantu kuko niwumva kuraha imana nturi urirengagize uwagututse akubwiriza ahubwo wehura tumbira imana ibyo bintu rero nibyo noneho rero ntabwo ababiyobewe ariko akavuga ati inzira y'Imana yo gukira ni inzira y'indamu none ni mvuga ukuri yanzira nifuza kugeraho iragerwa hwite ni muri ubwo buryo ariko nta ubiyobewe n'aba Yehova bazi kwisinsha ihari atari iyi ariko abigishije mbere yarazi uko ari kugoreka oh yes abantu bakura abantu bavutse ibyo bakire bagira ngo ni Imana yabivuze kuko amadini yashinzwe badahari ariko warishinze hari icyo yatekereje cyayobeje abantu none si umuntu avuga ngo abantu bakora ku isaba ati ntibazaja mu ijuru kandi azi yuko 1846 ari idini rihuka isaba ati ryatangiye kandi azi yuko Yesu Kristo ni intumwa bari abakirisito azi yuko itorero ry'isi muntu naryara abakirisito azi ko itorero ry'i Philadelphia 100% abakirisito azi yuko reforme protestanti bari abakirisito ariko agahangara akavuga ngo abazaja mu ijuru ni abaruhutse isabato imaze imyaka itarenze mahirwe ahubwo ikibazo ni ukuvuze ngo uwarishinze we abazi ibyo bintu yuko ari kubeshya abantu ababize simpamya ko cyangwa se abamuyobotse baramubesheye oye kandi haba hari inyandiko ihari yerekana yuko ajya kurishinga yavuze ibyo bintu aho ngaho rero ariko hari n'abamubeshera anamubeshera kugira ngo basohoze irari ryabo nka muri abantu bavuga ngo ari rya jambo ryanditswe mu migani 3:27 turikumvikana hano bavuga ngo imigani ibice 23 umurongo waho wa 20 reka mpavugiye mu mutwe abakwiye kubona ibyiza ntubibime niba bishoboka ntukarerege mugenzi wawe ngo genda uzagaruke ejo mbiguhe kandi ubifite abantu rero bakagoreka imigani 3:27 abakwiye kubona ibyiza ntubibime niba bishoboka wirerega mugenzi wawe ngo genda uzagaruke ejo mbiguhe kandi ibyo ari kugusaba ubifite hafi urumva ko babigorekesha kugira ngo bangirize kandi ubyakiriye ubwa mbere ukikizwa akagira ngo nibyo ubwo yigishwa ibinyoma ariko wamugorekeye arabizi hari igihe uwagoretse atabizi kuko nawe wagorekewe n'uwa mbere ariko icyo ndi kintu cyaba ngiye numva cyakemerwa wa muntu wabivuze bwa mbere abaye yaribeshye sibyo aho sa abamukurikiye nabo bakabona ko ibeshye byibuza hakagira ikintu bagorora ase niba umuntu bavuga ngo turabakanaka ngo sibyo ni bavugaga ngo bamwe naba Paulo abandi naba kanaka bamwe turaba Paulo abandi bati turaba Apollo abandi turaba Yesu abandi turaba abantu nk'abo ngabo muri iki gihe none ugasanga buri wese ari kubivuga kubera inyungu yumva wenda ziri mu itorero adashobora guhara agakomereza muri wa mujyo n'ubundi wa muntu yavuze kandi ubwo cyo gihe ni uguhangana usanga amadini ubwo abereye yo guhangana niba ari uguhangana rero hakaba nta nzira yo kuzuzanya babona nta Yesu Kristo urimo ubundi amato amadini yari akwiriye kuzuzanya ukaza ukanyibutsa utari ko mwewe ahangaha musoma muti nanjye ukakwiye ati mwese hano musoma muti
reka tureba haba hazima ukambwira nkavuga nti okay nanje nkabwira okay none utukuzuzajya niyo mpamvu rero nanje njamvuga nti amadini ubu ngubu nyafata nk'amashyaka ya politiki kuko umuntu niba azanye ishyaka rishyashya mu gihugu runaka araza ababwira imirongo ngenderwaho ibintu azabagezaho ababwire nibyo azabemerera mu nyungu zanyu no kwifuza kwanyu avuge wenda nzabubakira abakene nzabamara inzara nzavana imisoro nzayigabanya ubwo urumva ni nentera arimo kwereka abantu ari kugira ngo bamuhamaje niki gero nabo umuntu arakavuga ngo kugira ngo abantu bazazi wanje baturutse ahantu bakora ibintu ibi agatare bikintu cyitandukanira gomba gushyiraho nabandi bantu kuko adashize yitandukaniro bazagumaho bari agishiriraho kugira ngo baze ariko atari uko ari kizima kandi ijambo ry'Imana ryihanisha ni Kristo urumva ko kuva kuri reforme mu mavuguru ya Martin Luther kubwiriza abantu bifashisha gutuka itorero idini rihari ntabwo ari bwo murongo w'ubutumwa bwiza nubanga abaporoso babonye abayoboke cyane bitwaje kuvuga amakosa y'abagatulika noneho rero nandi yavutse nyuma yagendera kuri uwo murongo kugira ngo methodist ibone abayoboke ikabanza gutukangirika noneho kugira ngo abakalvinisi babone abantu bagatuka abariteriye noneho kugira ngo abadive babone abantu bagatuka ababatisti kugira ngo abapantekote babone abantu bagatuka abadive kugira ngo nubanga iryaje mbere ukifashisha ingingo zirise bya kugira ngo arizo zizana abantu uwo muntu uje kubera umubwiye ko yicaye habi ukamubwira ko ugiye kumwicaza heza nta Kristo umubwiye naho ari ntabwo ari heza nundi uzaze jo nyuma yawe zabye ati nawe aho wicaye si heza kuko ni ba Adventiste bavuga ngo ababatiste ni babi ariko nabagoruzi bavuga ko abadivantisti ari babi ubwo rero noneho rero urwo rwitwazwa kuvuga ngo abani babi kugira ngo ubonemwe abayoboke ni inzira ya Satani iyo ugiye kubwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo ubone abana b'Imana uvuga Yesu abantu ntibaze ari uko batinya ibibi bicayemo ahubwo abantu bagati bakaza ari uko bakunze Yesu kuko ntabwo gusanga Yesu kwihana si ugutinya ingaruka y'icyaha kizaba ahubwo ni ugukunda Yesu uko hari n'abandi babwiriza ubutumwa bwiza bavuga ngo akanya ukageze umuriro shaka ngo murawubona ugiye kubatwika ngo mushe muyongobere witanura rya kumuriro ngo mwinjire mu mazuku ngo amazuku abanije ngo amazuku abababaze ngo amazuku yiteka none bakibwira ko aribwo barabona abayoboke oya ntabwo twihana kubera dutinye igihano kizaza ahubwo twihana kubera twakunze Yesu uwo muntu kaza umukunze iyo uje ari ukuhunze n'ubundi nturagera kuri Yesu kuko utamuhungiye ntabwo yakubwiye aho guhungira kugira ngo ukire ayo mazuku ntabwo yakubwiye aho guhungira kugira ngo ukire iryo tanura ry'umuriro ahubwo akubwiye guhunga gusa kugira ngo utazababara ariko ntakubwishe ikizo ryawe kandi ugiye kuvuga Yesu rya bidini rimaze igihe kirekire rigahindura inyigisho ntiryigishe risebya ahubwo rikigisha rivuga Yesu kugira ngo ari amakamba yaduteguriye umuntu wese wakurikiye tuvuge nka Paul yo kuvuga ngo urushanwa yirinde muri byose abandi bagenzereza batse kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika ubwo nubanga abagenzereza batse kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika n'abagoreka babize kuko ukagoreka uzi neza kuzahabwa ikamba ryangirika ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo Paul we ari mu babwiriza ubutumwa bwiza bashaka guhabwa ikamba ritangirika ibyiza rero ni ukwabwiriza benshi nawe ku iherezo ry'ibihe ukazaboneka ko wemewe ikamba ry'izahabu rero ni ikamba ryo gusigiriza ikamba ry'izahabu rero tumenye ko mu izahabu harimo ubutunzi bukomeye mu izahabu harimo kurama mu izahabu harimo gutungana mu izahabu harimo umutako tubyemere mu izahabu harimo ubwami mu izahabu harimo kubengerana mu izahabu harimo ikamba mu izahabu harimo ihuru ihuru bisobanura ngo derika ni ikintu cyo gufata neza numva ngo ikamba ry'izahabu nirizongererwa abo bose dusoze tuvuga ngo Yohana yaravuze ngo mbona intebe y'ubwami mbona uyicayeho mbona izigujwe n'intebe 24 zicayeho n'abakuru 24 abo bose bari bambaye imyenda yera kandi bambaye amakamba y'izahabu ku mutwe bisobanura ngo Yohana abona 7 igice cya 7 umurongo wa 13 haravuga ngo bari abambaye ibishura byera ni bande kandi baraturukaye
barambira ngo nabavuye mu rurya mubabaro kandi bamesha ibishura byabo babyegesha amaraso y'umwana w'intama nizo mpamba aho imbere y'Imana bakayikorera igihe cyabo cyose Imana ikababamba ihema ryawo ijambo ry'Imana ravuga ngo ntibazicwa n'inyota ukundi ntibazicwa n'izuba ukundi ntibazicwa n'inzara ukundi ntibazicwa n'icokere ukundi uko umwana w'intama uri hagati ya yantebe azabaragira akabuhira amasoko y'amazi y'ubugingo kandi Imana izahanagura amarira yose ku maso yabo nabazabamaze guhabwa amakamba yose Imana ihanaguye amarira yose ku maso yabo ndasabira bene data rero kugira ngo duharanire kubona amakamba nyabuna duharanire kubona amakamba amakamba azaza mu buryo bw'ubwiza ntabwo ari ibigofero ngibi byo kwise yabwo na amakamba izo mpamvu bavanga ikamba ry'icubahiro ntabwo ari imwenda wo kwambara amakamba tuzaba dufite imibiri nki y'abamarayika kandi none uko Imana imzaba imaze kudusezerana yako nta nzara ibayo nta nyota ibayo nta cokere kibayo bigaragara ko nta n'umwanda ubayo kuko ntabwo mu ijuru abantu barirayo ngo bitume mu ijuru ribe igihe bayijuru nuba ngo mu ijuru nta nzara ibayo nta nyota ibayo abantu bazambura ubwiza bw'Imana noneho rero ubwiza bwo burabagirana buzaba busa n'amakamba y'izahabu Imana idusage kugira ngo tugire inyota yo kuzahabwa amakamba kugira ngo tuzongezwe iryiza habo tugeze mu bwami bw'ijuru noneho dutegure kuragwa isi cha iteka o tuzaragwa ubugingo bw'iteka Imana yacu dufashe kandi fasha bumva ayo magambo kugira ngo duharanire guhabwa amakamba ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Amen. Ndumva badoreza nimero ubundi ukaza kubituna dusengera dusoza. Pasteur Mpazirego Pierre nimero ya WhatsApp 07 6 9 6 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
wavuze neza icubahiro ni cawe mana cibyo kwebeka uyu mwanya rusangiza bene data ijambo ryawe nkuko wavuze ngo waduhinduye abatabyi b'ubwami duhinduka ishanga ryera tuba abantu waronse kugira ngo twamamaze ishimwe rye kuko araduhamagaye dukura mu mwijima utwinjiza mu muco wawe itangaza ngaho nyagasanira ijambo ribashe gushinga imizi mu mitima y'abaryumva hirya no hino ijambo rye nkuko amasezerano abigishwa no bango Yesu abwira abayuda bamwizeye ngo nimuguma mu ijambo ryanje muzaba bigishwa bagenya kuri kandi muzamenya ukuri kuri niko kuzaba batura reka bumva ijambo rye babaturwe ni ijambo ryawe reka bumva ijambo ryawe bumva bakangukire gutekereza ku makamba tuzahabwa tugeze mu bwami bw'ijuru ndagushimiye mwami kutwemereye kugira ngo bose baguhanga amaso twumve ko ntahandi gutabarwa kwaturuka nta wundi uhesha ubugingo uretse Yesu Kristo wenyine ntabwo amadini yo hanze ahesha ubugingo ariko Kristo Yesu ni utanga ubugingo buhoraho mana twese tukugane kandi n'abatarakizwa batuza akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami kandi ko bizere mu mitima yabo ko Imana yamuzuye mu bapfuye bazakizwa ndasabira abadakijwe gukizwa kandi inshingano ikomeye abakijwe bayuzuze babwiriza amahanga yose kuba bigishwa bawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amina.